Hello, hello guys, turabaramukije, yambu cane. Turaje, ni twebwe twagarutse, Bakeba TV Show bagarutse. Twari tumaze iminsi, twari tumaze iminsi kabisa, twari tubakumbuye. Sinzi namwe nimba mwari mudukumbuye, kuko twari tubakumbuye. Twagarutse, turabiyegereje ngo mwegere hano, muterure agatebe mugatereke mwumve. Ariko Ni turi baterure kumwe, babe bicaye hariya hanze. tumeze neza. Barambye. Barambye, basubire mu kirambi, mu kirambi. Basubire mu kirambi. Biteye Ako, ubwoba. uzi ko abagore batatu Turaje. Oya, oya. Kuko musaza umugore yambaye Bari mu kwicara k'abazungu. Ni nk'abakiriya kandi nabwo bari muri ntuzi. Yewe, uzi ko nawe abagore, umva mukeba, abakeba, mubabwire ukuri, turambiwe abantu batatu: abantu batarambya, abantu batakiramukanya, ukamubura n'umukeke mukeke. Yewe. None wari umwe twahuye na Nukuvuga kumubwira ngo ni meza. None papa ayo maruye sha. Mama irire numara utekereza ijoro yashoshe. None ikindi gihe kisetsa kuri aba bakecuru, iyo twahuye n'umwe yamubwiye ngo mambo, nanjye ndamubwira ati po, kandi kamzanga kubi. Inyawe. Kandi namusubiza anyereka ati po. Cyangwa yagize ngo ni Kamere yami ibigitungo nabanyereka ati po, abari ababwira ngo turutse ku kazi, ariko nyine urumva sirari muri muduye mambo yari yancafuye, mambo yari yancafuye. Kera yari yakugeze. Kera umunyu wazamuka. Isukari. Icyumba kandi uri mu kujya mwinshi. Kandi kera nza narungira no ku isahani, ariko umuntu uzi guteka atazateka mwinshi arungira. Agatekwa uri muhera. Abantu bize guteka ni mwubaho. None cyatsi kitamwe. Tuzoza. Ngo data we, ndabate aho kabyara. Kabyara kabuze. Utaga umwuga. Usigara iyo yirabura ariko akazi kamwe ibintu bisa gutya. Oya, inka n'umweru. Ariko gako turagukunda. Cyane. Kumwe Tuzahita. amaganga. Ariko Tobiya na Geshe, yewe, yamubwiraga muzamushakira akazi. Umukecuru kubara ari kuraza, nabati mukecuru ti akahe kazi? Sinzangira ngo ikica ngo uyu mwarimu ti ka none uzigisha. Yapurayinge kwigisha uruhe ruhe? Ndamubwira ati uzigisha uruhe? Kaba ari igiswahili, kuko n'icupa nuvuza impamvu. None rero umuntu ubona akazi ko kwigisha agahereze uwo. Sho. Baza kumutubaza no kuri Bakeba. Baza kumutubaza. Bamwandike, turamubabwira. Yandika application kandi Ni applique. Usanga naze ibyangombwa sikuru yayize ryari. Gusa ukuntu gutunga abakecuru b'ibira bavuye mu gakisa ayo mambo po. Babu. Mambo umusaza namwahura, umusaza namwahura ngo niyaje. Munyaje kijana. Ngo niyaje kijana. Kijana. Naho kandi bamubwira ngo poa muzaye, akaba arakara ngo sindi. Wamwisega muzaye. Ngo sindi muzaye. None wamwise ngo Wakoze ubukwe n'iposho urishene. Wamwise kijana. Bikenera kwitwa abasaza n'abakecuru. Ese umuhungu wabyariye, mbaza, umuhungu wabyaye atarashaka bamwitaga rusoperi? Uwabyaye. Mwebwe muri aba fille-mère. Twe ni garçon. Gasoperi babu. Ubu twamenye izanyu, namwe nimumenye izanyu. Ntabwo harimo gusubaza ikibazo bagisubize. Umuhungu wabyaye. Iyo umwana afunze yatsinzwe, mwarimu Oya, agerageza muratsinda. kumukosora. Ari examen wakoze. Mwasetse kandi turatsinda, kandi umwana iyo asetse haba harimo ibintu bibiri. Aba afite igisubizo. Haba harimo ikimwaro cyangwa cyangwa igisubizo. Ko yumvishe nabi nimero de Nimero cyangwa de. hari yumvishe kare mbere yuko Oya, umwarimu igomba kuba choix multiple. Oya, bibaho ari Ukagira nimba ari ABC. Oya, mwarimu bamwarimu bagira ikibazo. Hari umunyeshuri umwe wigeze kwigisha, babigisha muri Kongo, baza bakwigisha ngo les parties du corps, ngo ibice bigize umuntu, uri mu wa mbere. Twafunguye tugize iminsi ibiri tuve kuri alphabétique, bari batwigisha ngo la tête, ngo les troncs et les membres, mukanya araza gusa. Twanaririmbaga. Mama rero ukamubwira ikanisa ryo twabaga mu ndaraza mwese, ukamubwira kandi mwarimu watwigisha mfure ngo ni migazi. Mama aravuga ngo se ngo kichwa inaitwaje kwa Kifaransa? Umutipe amaboko ngo mama se ngo ni mudakera. Yewe, mudakera. Uko ntibihagaze. Mudakera. Uko mudakewa ni ugutsinda. Yara migazi Gutsinda. Migazi yageraga igikonjo kingana n'iyi meza, yamukubise igikucu, umuhungu yamenyereye kunda none gana. Abipi. Iwe bararirimbye, abandi bararirimbye, iwe ahubwo ndiyana. Yewe, gukoronezwa n'Abafaransa ni ibya nyuma. Yewe, bakaba bigisha umwana gutwara ikinga mwika. Ngo leve kandi mu bintu byose twage twiga amashini, n'ubu ndacagira umuntu ngo ndi kuri mashini, ntamenye mashini cyacu, kandi ndatwara izo informatique. Ukamusanga mu nzu yarakurungiye. Yanarangiza akabura akazi. Si ibintu wigaga. Noneho rero dukeneye kumenya umuhungu wabyariye iwabo. Baza bamwita wiki. Ngabe. Ni ikirara. Ikirara. Oya. Aha ni ikirara. Ikirara. Ikirara cya kindi cyo muri biriya bavuze ngo cyari umutungo, natwe twari umutungo. Kijya cyo cyaragiye. Eh? Cyaragiye kiratinda. Cyaragiye kiratinda, ariko gitekereza gutaha. Gitekereza ukuntu kiri gusangira n'ingurube isa afite Isa afite umutungo. Aravuga ngo ati, "Reka reka dutahe." ngende. Icyo nicyo gihe dufite abana b'ibirara bavuye muri gakondo, basigaye bajya za mutura, tutari tuzi mutura icyo ari cyo. Ni ukuri ziriya ni inyabuzo. Eh, ni inyabuzokeje. Uri mu kureba inyama y'umukara ni ishiha yonyine n'abanyafurika. Ariko None se duhindure, tuzi ko twatubwira ngo ni dogi icomereya. Iriya rero tuvuge paka Comereye. Comereye. Cyangwa comereye cyangwa N'agahumuro yonyine. Kubera ko abagore nyine batazi urimo kunanirwa kurera abana bakarya amajanja y'inkoko mu butayu, mwumve. Bakayara. Bakayarara. Ariko mwari ngaho tubwire icyo kibazo, umuhungu wabyara iwabo bamwitana. Bamwita gasobere. Gasobere. Yarabyaye. Mu bakobwa ni fille. Umwana Mu akibaga bakobwa- ntaza ataha. Mu bakobwa ni fille Mwebwe mere. umwana ntaza apfa gutaha. Mu bakobwa ni fille mere. Ni fille mere. Noneho twebwe kubera ko abakobwa ari fille mere. Garso. Ni garso Garso. Baba- Ariko kandi Upinga. bamwe twebwe igitumaga babivuga ngo ni fille mere nuko iwe nyine bafite umwana. Aha n'umuhungu. Oya. Aramutahana se No. akajana. Umva mukeba we. Abari Umva kure. mukeba. Amakuru nayo. Kuvuga ngo fille ni umukobwa. Kongeraho Mere mere. ni umugore. Ni umugore. None se umwana arihe muri ibyo bintu? Ni mere kujya yiswe mere, niryo zina rya fiyeri muhinduriye kuba mere kubera yuko yabaye n'umugore. Oya, ni ukuvuga ngo turavuga ngo Ariko kandi ngo umukobwa bafite umwana. Bagushaka se bari bakijyana bakwita fille. Wibaza ko abamfurere bavuze ngo Bwishakwa kuti na verbe fille. etre yagashakamo Jesu. Ariko Wibaza ko abamfurere bavuze ngo kuti verbe etre yagashaka ngo yagashakamo Jesu. Yabonye ajeje abona jetre. je suis, aravuga ati ni gute? Ariko kubera yuko verbe avoir ni je. None rero None verbe Verbe être être iyi yindi Kandi- je ariko iki zaramucanga. Nubwo Baracanganye. mu bwoko bwari bugoye kwigisha n'abapfure ngo kuti Bari bazi yagashakamo gusa nani travail. Travail. Kandi Jesu Kubera ko bari abacu bazi gucora, bashobora ibintu bitatu mu masomo. Dese na travail. Dese na travail n'ubucafu. N'ubucafu mabido ukamusanga ufite ikinari kimeze yagukandagiramo umushumba nagiye kuvuza. Na Koze kugira ngo gymnastique ni bari akaneza. Bari bagira. Na gymnastique bari bayizi kwiruka. Ariruka ningera yaragagaye ni no kuvuga ngo aramutuza. Bamenyaga Ni ukubagaza biruka uretse no kurwara umufurere utwite ibishingi. Urumva ukuvuga ngo garçon ni umuhungu wabyariye iwabo wera none witwa garçon So, père. père. Uri garçon père kandi uri ikirara shaka ni ukuvuga Sha ngo ego ako kantu kanyuma ni Manya sha mu isi y'ibanga. Mu isi Ako niko kishe. N'abandi babyaye mu isi y'ibanga barapfusha yewe. Oya muzoshaka. Barapfusha ariko namwe muri mu kuduhemukira. Iyi rinda mama niba ariyo rinda mama iri aringaniza ibyara. Bayita Ubundi ko uza abana uzogeza. Oya nicyo bitangaje. Bayita ngo family planning nijyana umwana w'umunyamurenge uko ni ukumara ubwoko. None Family murenge planning. Murenge ni umugabo avunitse. Tuvuga ko N'abagabo bari kubabwira ngo abagabo barabagira Manya, aya nibo babazaniye umugabo. Hanyuma hariho abagabo bari bariko babwira umugore ngo genda nutifungisha Umugabo utazitangira undi aba ari uzomenya kumwe. Uzomujana iwanyu. Uzomujana iwanyu. Niko bazava. Ndarushe ndananiwe aba batatu bane Ayo makuru batanu baracyampangije. Sinumvishe. Oya nari nkiyamwaye amavuta y'indege. Wari kuvuga ngo kino gitoro cya moto ngo gute? Subiramo. Kandi babivuze bababaye. Ngamuke atakubwira gute? Bari bakema TV show. Arivuga agahinda. Mukeye ubivuganye umubabaro urenze pi. Ariko tuzobona abagore. Nawe wari pulaninze. Ariko icyo gweza ari Oya akuzigere yana agatitiriza Imana. Man, Ana, Ana. Ana agatitiriza Kandi Imana. uku nyine hariho ba Wamara akabwira mukeba we peni. Bakeneye abana. Wamara mukeba we peni akamubwira ngo wa mugore we. Uzageza henu n'ubwenge we. Kandi ana tiyagaza nk'umumera tiyagaza nk'imbira tiyagaza nk'acanga. Yagaza asenga gusa. Akamubwira ngo Akaza none mwe wogeza Sara ana na. agasanga ko murifungisha. Papa, Yabavuga iki? reka tugaruke ku Iyo Sara. tuvuga abagabo Oya, tuza abagabo bararushe. Tuza. Abagabo umugabo ari mu kugenda Bashyize igikapu umugongo. yishura inzu agaburira abana nawe akumenye dore gaturi hano. We abagabo Ngomba nibo gusuka. bazabyara abagabo nibo bazabyara n'igikapu. Abagabo nibo babyaranye. Umugabo wowe ikibazo mufite ni uko umugabo nyine yakagombye kuvunika afite abavunike. Noneho iyo umaze kuba benshi Ubaye umusore. avunika cyane. Iyo umaze kuba benshi bavunika cyane. Nta mugisha bafite. Igifu cy'umunebwe, igifu cy'umunebwe cyo kwakira na dogi. Dore abantu baza barya cyane, umushangu ni igifu. Umushangu. Umushangu ni igifu. Umushangu Bagira apeti. Umusazi. Kandi n'ubu abantu babiri batagira ibyifu. Ni umusazi n'umuntu wasenze Imana cyane. Wabwiye umugore ngo uwo mutora kuzuza cyo gusa none. Nuko baramubwira ngo Baramututse na ese uko barakundanye, namubwira ngo chérie, aho uzogwa niho uzogwa. Yaje amwikoreye. Imana yawe niyo. Yaje amwikoreye umufuko uwo w'umuntu. nguwo Imana yiwe siyo Mana yiwe, iyo azagwa siyo azagwa. Kuko Sara yoreba ukuntu yari yarabuze abana, agera mu myaka 99. Ménopause. 7. 2. 45, 45. Uri kumva wawa arangije muzamubwiraga n'imitima myiza, hari ukuntu muzamukora ku Mana. Oya, indangagaciro z'abana b'Abanyamurenge twubatse ku Mana. Turacyakomeje, arangije wa Icyo kintu cy'indangagaciro aba Imigani yayo izayibaza ku Mana. Ku Mana we tuzofate. Imbere y'Imana, Reka ntake ibihuru icya bakaka. kabiri Reka ni tutake inama. ibihuru bakaka kubera Ni umuco. Umuco. Umuco buriya aho tuzoja hose. Zamira. Aho ufite Imana nibareke boka. Umva. Zamira. Umutima mwiza. Ibihuru. Eliya abona umutima mwiza ntuzage. Aramubwira. Aramubwira ngo Mana ma Amufita. Aramanuka ngo arebe agahinda. Kandi ngo ana yaragowe Agahinda n'umukeba witwa k'umwotsi. Witwa Esenyi. Penina agahagaze amubwira ati buri gitondo na nimugoroba. Ariko mureke Tuzoje mu nji. Mureke tureke kuba ba Penina. Ujye ahubwo muri bo barakwifungisha umeze nka Penina ishogeze umugore witwa Ana ngaha akareba nyine. Na Sara akareba ukuntu babuze abana. Ariko Oya, Ménopause ndimo 2. navuga ngo ucogeze uko hano hariho bana Ariko bafite agahinda. Ariko ngo Yewe, ariko ngo Elisa abasura ababwire ngo ikindi gihe nk'iki muzobe mukiki. Yamabwira ngo ikindi gihe nk'iki umutima mwiza. Kandi kuriya ni uko Ana ariyo mwakiriye neza. Ayiwe, Ana ngo amare. Ngo yamwakiriye neza, mwakirinana urukundo rwose. Ikindi ngo Ana yo ngo yarasenze, ngo arahindura isengesho gusa. Ngo Ngo ryo akaza kumenya acega. gusa. Ngo amare Penina yamuhaguruka, yamamubwira ako shitani dufite abagore batari mu Amapepo. Amapepo. Umugabo umunsi yari ayigezemo amashitani, none agenda yaramwateguye ngo turarebana uko ari bigaragara ngo turareba, yewe turi jimu, turarebana gute? Ngaho turebane. Ngwino turebane. Ngwino, mfite Ngwino. isoni zawe. Bazareka kubikamo abantu. Impamvu tuza duhura n'ibintu bibi, twirukanye urukundo mu mitima. Ngo amarebe Penina yamamubwiye ngo Ana Kuzana ba Penina. Ngusa ngo twajya N'abaderi ba abo Deri. bagore ntibashimishije Kirisi. Na mukayobo ngo nagatuka Imana, ngo amarebe batangire. Na Ahabu. Mukayobo yari Elizabeth nawe yari yari yareze, aravuga ati: "Yobowe wari umukire uri ku rwego, abana barapfuye, imitungo Nibo baba irashize." diaspora. Ibintu Nibo baba birashize. diaspora. N'aba diaspora. N'aba diaspora. Ukoze kuba kiri mitwe. None uragenda uje kureba n'Imana Ariko data wagize yamusubije Imana. neza. Ako yamusubije neza. Aramubwira ngo yabimpaye. Uwiteka ngo niwe wabimpaye, kandi niwe ngo Niyo yo. Ariko rero Jewe ijambo ryafashije ni uko yamubwiye ngo aza ngo navuye mu ndabama, ngo none nzasubirayo none. Iryo jambo ribubake mu mitima. Ariko Yobu nawe yari afite umugore utari mwiza. Uriya mugore nawe ntiyegereye ikirere Oya, cy'ijuru. ni ba bandi azafata umugabo Ariko nayo yabona Yobu bibanza yigeze bwa guse, Yobu ngo nawe yigeze guse. Yarasebye nyine. Rimwe ngo yamahaguruka mu gitondo kimwe, ngo yamatangaza ngo agiye kuburana n'Imana. Imana yambwira ati: "Yo Urabona. Jewe nawe Utazi kubara. Yo hagara." Yobu ati: "Naje." Baramukomboza, bamwe bicara gutya. Niwo mugabo wa mbere nabonye babaje ibibazo 9 birenga 10 ameze nk'umwe. Yewe, none wari kuburana iki igihe nashingaga imfatiro z'isi? Yo wabaga Nimero Yobu ati: "Nari mpari." Nimero Ububiko bw'umucyo n'umwijima. Uzi aho bituye. Yobu ngo ayo turashize yo. Ati: "Nakumvishije amatwi, none ndakwiboneye." Wabaye. Yobu ngo amare kumwenya mwenya. Ati: "Nakumvishije amatwi, none ndakwiboneye." Inkingi zifashe inusi aho uhagaze. Urazizi. Uzi mu nguni za iyo beto wari bayubaka iyo batoyaye toyaye soko. Ati Kandi ngo yobu ico gihe ahubwo njye nakoraga se, Yobu yariko ajuguma. Ati Niwe mugabo nabonye Munyaje, baje ibibazo. Ikindi yamubajije ngo suzi nguzi ngo Umubare w'umucanga ku nyanja. Ariko yo niki kariko sora Yesu nawe uramwene Mariya ni igihu. None Uyu mubare umusenyi wo ku nyanja. wo hari umusenyi. Wowe ubara. Abe ni wawe nyine tuwumva. Woba inyenyeri Wowe ubara inyenyeri ziri ku ijuru. Tari ugufite hano umugabo ngo ndavuga mu kabiri kera hari umugabo musaza nazamuye kuzuza akabata mwejo ndamasoka ngo reka urugwerere na ayiwe none namanibuka ko ntayizi nabwo ati gabanya. Hari uwundi wavuze ngo Menya plus que mamiye. parfait. Ngo plus que parfait. Ayiwe. Gutya. Niyo ni ruga. Baraje basome je suis. Yesu. Icyakora rukikunda. Nuko amaze kumusubiza ati kuti verbetere agashaka. Itanabejetre. Yewe. Oya ya abantu bagenda Yewe, bitanga icyo agaciro kibazo nziza. uriya mwene Mariya yakoze uriya muhungu birenze. Ikintu twabwira abantu badukurikiye. Bagenda bagira Hari abantu indangagaciro. baba bazategera ikiganiro bakagira ngo kirimo ubuyayi n'ibiki. Kirimo Bamukayo isomo. ngo nibo Wowe utarabonye amafaranga kujya school fees. Igira ku macano tuhatukubwiriraho. Yego. Nimwibaruke. Nimubyare n'ubundi Mungu akikupea mtoto anakupea Atapea sahani yake. anakupea na dishi. Kila mtoto Anakupea anakuja na sahani yake. Kila mtoto anakuja na dishi yake. Anakuja na dishi. Ariko abantu bakavuga ngo jewe wanje Hawezi kosa. arakajamuka. Imana yakuremeye Imana ikamuguha Ngo umugabo wabwiye ngo izugwa n'inkoko. bamukeba baratubwiye ngo hari abagabo bazamahaguruka ngo ya ngo nubusare umwana ngo uzomujana iwacu. None Ese agiye gukurira iwacu kwa nyirabukwe akuze akaba perezida, umugabo yazavuga ati akuze. Nawe ganti yohagera. Yohagera. Yogera. Ariko none nabaje umuhungu nawe ati se ko washatse ukunyoko bukwe arubwo ari wamugurira uruzu ngo yego tuba muri ubu buzima. Yewe sepeya yambwira ngo cyane isiri noneho zagabanutse 85. Mwana we, hano turi muri ubuzima. Mana we, yewe. Ubuzima ni bwinshi. Turi twasuye abakeba tutarara Abantu, kandi oya. tuzoga. Abantu bagende bagira indangagaciro. Iyi part two turaza Kandi kubabwira. n'umuco wa Kinyamurenge bagende umuco Ariko kera twariraga abana bavuga ngo umudamu babonaga atwite tukaba duhudumira ngo umwana azavuka, ariko kuri ubu uri gusanga afite inshinge wogira ngo none aturanye ubwandu rumwe ruraha urundi ruraha, none hari umwe wambwiye ngo basigaye banatera yabaye umutwe. Mutwibutse ihagana yandi aya kamwe tumwifuje. Pole sana. Muri part two, muri part two. Ababyeyi. Hari aho dukoze yemwe. Hari aho dukoze. Taho. Taho dukoze. Mfite umwana Dukoze muri akili. utarageza n'umwaka. Hari aho dukoze. Urumva tutakiri hafi. Ariko mama bebe uzibahamagara umwana wawe. Ayi azamuza imbabazi ziruta izawe. Uzibahamagara ngo James. Nawe iyo mpamagaye ngo happy. Sara yaririmbye Tena indirimbo numvise neza ngo wowe bankuyeho isoni. Uwo ni Ben. Ngo wumve. Ariko icyoza na chance na Bene bakababwira urubyaro ingene byari bigoranye ingene Imana yabahaye. Amara rero akifungisha amara kamara indirimbo ya Bene na chance. Ingomvishe gusa. Kikaba kirira mu ikanisa. Naho kumbe gihaza ibihuru cyavanga amavuta ntazi guteka. Kandi ga noneho abari Munyanya we. abari mu kwifungisha ubunye niko babikora. Iyi korali mwenda muyafite izaza ko mwitumize. Banyanya. Yabwiye isoni kakica abahungu abasore bagiye umukecuru bwawe. Barimo gutega amaboko ntibayarambuye. Akamagara. Kandi basaba bateretse uzara. Bateretse inzara abakecuru. Bagatereka inzara. Umukecuru wavuye ngo mushakire akazi k'igifaransa wende kuwukwigisha mukecuru warize ngararize ibi. Nure shosho. Igihe cy'ibirara umuntu agafata umwanya utari uwe. Bashaka kwigisha verbe avoir. Ngo urumva atababwira ngo jetere. Bazababwira ngo jetere. Namara babaze ngo kutivera. Ariko buriya bwoko bwacu bwari buzi bwose hari umwe ngo se ngo x ifite imbaraga ngo zingana gute ngo zo kubeta uri kumwe ngo tubiri urumvaga x agashyiraho d ngo se azaza mwari kuti x. Ariko ibyo bintu byahora bincanga. Cyangwa ibyo bandikaga ngo bahindure ngo ajya ari ruje yahamagaye iwabo ngo mugale mugarugura umutego gwa ntwari umutego gwa ntwari ni ruje. Urabona kujya mwarimu avuga ngo nimugere hano ngo nimugere hano usurinye none ngo wanditse ruje abafaransa itu hano ntawe uzubwira umwana ati apa utumira rero ahita ahamagara yabariya mugare kandi udahagarara amakarita kigasesera mu bantu twari benshi muri kongo twawe ngo hano kuri mutego wa ntwari. Undi nawe agenda ku ishuri bagiye ku ishuri urabona bagendaga bakuze none urabona. Cyangwa ari igihe imishinga ya Bwiza igenda bagira amakanisa, amakompasiyo ya za mitonde na za kadese. None umwe baramubwira, tuzi ko kera bavuga ngo basona muri kuri recreation. Mukama mwiruka. Ese kuri recreation mu Kinyamulenge ni ikiruhuko, muri pause, ikiruhuko. Ikiruhuko. Abakecuru nabo bazategera batize. None Ni ikiruhuko. urabona bakubitaga ifirimbi mwicara uki, mukagira ngo buke, bakubita iya kabiri. Mukica. Mukicara. Iya mbere muhagaze mwicara. Iya mbere mwaricara. Mwaricara. Iya kabiri Mugahaguruka. None uyu mutipe udataye n'intambo. Dutera intambwe. Kandi bakubonye Ubukubise. Gusaba cyane. Ubukubise. None ukabona ngo ageze gutya akazamuka, none wabo iwe asigara yamamagara. None ngo kubita iya gatatu bariruka, yamamagara wabo ngo ye bariya, ngo bike ibyaba, ngo bike ibyo, iwe asigara yakubita ngo ye mugane, ngo bike ibyo, ngo bike ibyaba. Atabwira nyina ati noneho ku ishuri mwarimu ugaragara ati wewe ko abandi bose birutse Basiga bakora iki? Basigara wawase. Umva soko, aba bene wacu b'abapfurero babaza bakadutera. Turabamagana. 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 Kandi tuzogaruka tubahake, n'ubundi muzoduhingira. Kuriya mfite urubavu rwo kuzoshikanwa uje guhinga inyuma. Oya. Ni wewe tu. Niba uzohinga. Kandi nawe akazi karashize. Hari akagifite n'ishuri. Ubu nyine barasigaye banywa amata, amajigo yari amaze None ngo amata. kugenda aringana yatambwake. Cyane. Rero kuri Manya mukenya. umufurere umwe, Murakoze. abana bagwaye bwaki, ntiyabimenya. Umwe abana baza babyaraga benshi, umwe agapfa none undi agapfa ejo. Ngo yewe, ngo ikimbabaza ngo ni uko bari mu gupfa ngo babanje ngo kandi bagize irende. Bagize nawe ntazi ko ari bwake wewe. Yo. Ikanya, gutinda ikanya. Ijana zitanu zaryaga inzu yose. Kandi bakaba bakubita umwita bimwe bayumva barimo Uriya kuvuga ngo kenshi umwita w'iki. Akabido kane k'amazi, K'amazi. litiro 4, bakaba bakubita mu ndagara zigatogota. Zamara gutogota amara agacumba umunsi maze umwana ururimi rwe cyangwa igitwiri bijya bitumye bijya igifutera bakoresheje nani akayingira uretse gusegetera yabaga kandi ngo niru Shenga. Mvune n'abana bataye abagore muyobowe ruharamura. Ay, ruharamura ni Yo. Oya ye. Gukundanira tawe. Twebwe tuzosigara aho. Agahinda gukundanira tawe. None dushikire uzosheresha ikakamure. Wenda njyana kuri mo. Abafurere bazashira. Abafurere bazahasiga. Uzi gucya baramuye igitwija amara agacumba zandagaza bwaca umwana akazabwira mwarimu ngo permettez moi d'aller au petit besoin. Mwarimu ati se wewe kuri cyo inshuro 8, kumbe yari yareba ibyo bitwije, bamubwira ati niki inshuti yawe ikakwegera. Ariko bijya jya. Ariko nidusubira tuzobakiza bwake, twari tubafatiye runini. Uriya babuze uko bagira. Yewe pati tu. Pati tu. Mugende muturindire. Turekere kuri pati. Kuri pati tu. Pati tu. Turabakunda cyane, mugende mudukorere subscribe, mugende kuri Hindukira, Hindukira kuri TV Hindukira. Share, na share comment. na comment nyinshi. Kandi ari abantu Comment gukora comment turazishaka. nawe akaba yandika. Niyo nakora. Umenyeyewe umpayena. Inama tukayibura yewe. Akama kuba gusa. Uku muri mwe Yewe, ababazi. nakagaruka maze reka amakuru adashyira aho, icya mbere ni amakuru. Si uko nguko si natwe bazama baza gusa ngo arine we. Ngo Aline. Uko ubu mbwiye iki, mbwira ati ariko iki kintu mwakijanye mugeze aho muragita. Ngo cyangwa ahantu Cyangwa ahantu mwavuze neza. Ijyawe ni iri. Niyo nteze. Tukugira. Niyo nteze. Ni- Ariko si ijya niyo nteze buriya si ijy'abagabo, izina niyo nteze si ijy'abagabo. Bazaze batubwire So, muri comment yamenya Marie. niba ari iz'abagabo Kuri cyangwa niba ari telefone. iby'abagore. Oya, tereka. Murakoze cyane, mugende mudukunde, mudukorere byose na kuri Hindukira, muhindukire muza mugenda nimugere imbere muhindukire mubakorereho. Murakoze cyane, turabakunda. Yego. We love so much.